2022 na haberaga press conference ya Korali Hisop ndumva benshi muyizi ni konseri bateguye yitwa Zamal Live Concert ya uyu turi kumwe ni perezida wayo unayoboye imyaka myinshi perezida turakwakire kuri Ngunda Gospel murakoze cyane Bob Zamal Live Concert ijambo Zamal dutangiye ndakugira abantu dutangiye ku murongo wose batwumva bishatse kuvuga iki ja murakoze cyane Ngunda Gospel myaka ntakari nyinshi nyewe yewe ndangarutseho twagiye dusimburana turi benshi hanyuma Zamal Concert ya ijambo Zamal rivuga gushima Imana ukoresheje indirimbo n'ibicurangisho rero kuko turi abaririmbyi n'uwo murongo dukoreramo turaririmba tukanacuranga iyo konseri ni nabyo bizaberamo tuzaririmba tunacurange dushima Imana umuntu uzi amakorali menshi yo muri ADPR atandukanye yumvise Hisop kwaya ni uhe mwihariko wumva cyangwa se mwebwe ko muba mwumva mwagaragara umwihariko muba mwumva mwagaragaza abantu babamenyaho umuntu uvuze Hisop kwaya ni icyo kimwe mwumva ko yakakira cyangwa yabamenyaho mbere y'ibindi murakoze sinumva ko wenda nabyita umwihariko kuko numva ari ahubwo numva yaba intego nyamukuru ku makorali yose aririmba mu izina ry'Imana na Yesu Kristo ni ukuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo aribwo abanditsi benshi bagiye bavuga ko abantu bakwiriye kubwirwa ubutumwa bwiza ko ari ukubabarirwa ibyaha abantu bakamenya ko Kristo yatanze igitambo gikuraho ibyaha by'abari mu isi bakizera numva ari ubwo butumwa ntago ari umwihariko wacu ahubwo ni uw'abantu bose bitwa ko bakorera Imana mu makonseri menshi tujya twitabira y'amakorali n'abahanzi muri iyi minsi hariho ikintu cy'uko bamara umwanya munini bari kurimba za ndirimbo zitazwi cyangwa se za ndirimbo nshyashya akenshi baba bari kurikodinga mu buryo bwa live ntihabone ku mwanya uhagije wo kuza kurimba za ndirimbo abantu babakunzeho n'abantu baje kumva ahubwo nyine bakigumya muri za ndirimbo nshyashya bari gutegurira abakunzi babo kuri iyi nshuro mwebwe muri kubitegura mute aha abantu bazaba bari kurimbana namwe cyangwa muzamwibere mu mwuka wanyu mwihariye mwenyine w'indirimbo nshyashya murakoze cyane icyo kintu byo gikunda kugaragara ariko nanone biterwa n'uwateguye igikorwa icyo yaragamije ariko twebwe ubwacu ntago tugamije gufata amashusho tugamije gukora igitaramo tukaririmbana n'abatuzi ariko kandi nanone korale ntabwo ibaho idakura cyangwa idakora ibintu bishyashya ari iza kera n'inshyashya byose birahari abantu tuzagubwa neza mwagendeye kukimuhitamo abantu muzakorana mwagendeye kukimuhitamo ahantu muzakorera konseri bo twasanze dutumira Bosco Nshuti ndetse na New Melody ni nabo tuzakorana impamvu aribo twahisemo ni uko icya mbere dukunda ubutumwa batanga iyo dukurikije ibyanditswe byera Bibiliya butandukanye n'ubwo abandi se oya ntabwo bitandukanye ndakubwiye ariko hari n'abo tubona nyine tukabona ntabwo biri guhura n'ijambo ry'Imana rero impamvu aribo twegereye cyane dufite uko dusanzwe tubanye mu buzima bwacu bwa buri munsi cyane cyane bw'ivugabutumwa ariko kandi tudaciye ku ruhande twemera ko bavuga ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana nk'uko ijambo ry'Imana riri urakoze cyane perezida sinzi wena niba hari ubutumwa dusoza kino kiganiro gito wagenera abantu muri rusange batwumvaga cyangwa se bari badukurikiye murakoze ubutumwa bwo turabufite twifuza ko bazaboneka bakaza mu gitaramo ari benshi kuko niyo mpamvu twateguye ahantu twibwira ko ari hanini kugira ngo tuzahahurire turi benshi turamye Imana ariko kandi abatazabasha kuboneka ibizakorerwa aho ngaho nyuma bizatunganywa bibagereho ariko bakurikire n'abandi bumve ubutumwa bwiza kugira icyo tugamije si uko ari twe twabikora twenyine n'abandi benshi barahari bavuga ubutumwa bwiza ari abo twabwira n'abo tutabwira tuzi ko abandi bazababwira icyo twifuza ni uko abantu bakira Kristo nk'umwami n'umukiza bakaruhuka mu mitima yabo bakakira ubugingo buhoraho ubonerwa muri Kristo akabazo ka nyuma dusoza iki gitaramo ko gisa nk'aho giteguranye imbaraga nyinshi ndetse n'ubushobozi bwinshi mu by'amafaranga ntigishobora kuzasiga korali iri mu bukene bukabije ushobora no kutazagura n'inifomu
nta mpungenge zihari imana ni umubyeyi imana ni umubyeyi kandi mwiza mwiza uyu murimo dukora ntago ari uwacu ni uwayo imana yaradushyigikiye yaduhaye iby'ingenzi byari bikwiriye kandi nubwo mubona ari kinini nta nubwo kiremereye cyane twakoze ibintu tubasha gukora ku rwego rwacu nta bukene bizadusigira imana yaduhaye iby'ingenzi twari dukeneye kandi n'abantu b'imana imana yahaye ubushobozi bagiye badushyigikira uko bishoboka tuzarangiza n'ubundi buzima bukomeza nk'uko bisanzwe murakoze imana bamugisha Yakana none turi kumwe na Bosco Nshuti numwe mu batumirwa bo muri concert ya Zama Live Concert concert izabira kuri Dove Hotel ku itariki ya mbere z'ukwa 9 guhera saa 8 za mwa Bosco muri aho Bravo neza Bob Iminsi myinshi ndashimye Imana eh abakunzi banyu mu bateganyirije iki muri Zama Live Concert cyane ko aracema amezi nekeze ageze nko kuri 3 cyangwa 4 mutagaragara mu gitaramo kinini nk'iki ibitaramo byo ndabyitabira abyitabira ariko iyi concert imaze igihe kinini nyizi babimbwiye kera mbishyira muri gahunda rero urumva n'imyiteguro nyigeze kure mu by'ukuri abantu bazaza bashonje bahishe kuko nzana baririmbira indirimbo nshyashya indirimbo nshyashya isanzwe nzaziririmba ariko n'indirimbo nshyashya bazaze kuyumva Wow. Nubuye ubushuti cyangwa se umubano wihariye ufitanye na Korali Hisop ko ubona ariko yatarashatse gutumira abantu benshi urumva ni wowe na New Melody gusa muri babiri bonyine mu bahanzi bose dufite mu Rwanda kujya guhitamo umuhanzi umwe bivuze ko rwose nubwo umuyobozi yabisobanuye ariko bivuze ko ari umubano wihariye kuba baraguhisemo icya mbere ni umugisha guteka ibintu kabura abantu babirya cyangwa babyifuza ni ikibazo rero ni umugisha navuga ko nagiriwe usibye na Hisop n'abandi bajya bantumira urabizi rero Hisop by'umwihariko ni abavandimwe harimo inshuti zanjye nyinshi abagenda bamfasha kuririmba ba papi bancurangira ahantu hatandukanye urumva rero nimba umuntu agufasha umurimo nawe akakwitabaza ati mfite igikorwa nta mpamvu yo kutamwitaba usibye no kuntumira ni n'abavandimwe Bosco kuva ukoze ubukwe tunashima Imana ko nyuma yaguha umugisha w'urubyaro ukabyara nta konseri uherutse umugore yaba yarakubujije gusubira mu bintu by'amakonseri nta gitaramo uherutse cyawe wenyine konseri zo ndazitabira urabizi ndavuga izawe nkawe nka Bosco Nshuti konseri episode za Unconditional Love zigeze he konseri ni ikintu kinini kandi umuntu ategura oya na mbere cyari kinini umuntu ategura konseri bitewe n'ikintu ashaka guha abantu ko kimeze kalite ibyiza kandi ibyo bintu byose bisaba ubushobozi rero nibwira ko nkiri kwisuganya niba waragiye ureba ibitaramo byanjye hari icyo nakoze 2018 acamo imyaka 4 gikora muri 2022 nabyumvise ubwo dutegereze 2026 ubu ngubu rero ndino gutegura ibindi mu ndi myaka 2026 oya nshaka kuba mbere yaho cyangwa nyuma yaho icyo nzi cyo nuko nkunda gutegura ibintu byiza kandi bitondeye oya hari abantu bavuga yuko umuntu yamaze gushinga urugo wenda nkawe urabitubwira uri n'umuhanzi akubita n'udushinda twinshi n'inshingano z'umuryango ku buryo kujya gufata miliyoni 2,5,10,000 cyangwa zinarenga ujye gushora muri konseri nta kintu gifatika uri buze gukuramo avuga ati nzambikora niyo nabikora mu zabukuru byaba biri mu mpamvu inshingano z'urugo za ziri mu mpamvu uri kuva nakora ubukwe babonye indirimbo nyinshi zanjye kandi nazo ni ubushobozi sibyo ahubwo konseri ni ikintu umuntu nyine ategura kugira ngo azatange ibintu byiza sibyo kandi mu bintu ntajya nyine nkora ni ugukora konseri yihutiyeho nkuko wabyumvishe konseri njya nshishamo igihe nayikora kandi impamvu nanatinda mba ngira ngo ntegure ibintu byiza cyane kurushaho umuntu uzabibona azavuga ati koko ni sawa ntabwo bivuze ngo ni udushida mu buzima bwa buri munsi waba utarashaka waba warashatse ntabwo uzatubuza gukorera imana reka tugushimire cyane tubwira abakunzi bawe ko bagomba kuza kuko uzabaririmbira indirimbo zisanzwe bakunda n'indirimbo nshya nimwe oya bazaze bayumve ushobora kuba imwe cyangwa ebyiri ariko bazaze bazumve urakoze cyane Bosco kandi ni nziza ni nziza cyane
Wow. Na
mutanga ndabashimira cyane cyane kurari isoko ndabashimira cyane kuba barabashe gutegura ikintu gikorwa ikindi rero ndikubwira abantu bakunzi ba isoko barari benshi kuko isoko irimo akora cyane kuko ndirimbo nyinshi zabo ni muze mu bashyigikire ino dove rwose muze tuyuzuze hanyuma twubahiriza igihe ubundi musanga protocole ihagaze neza ihagaze neza ubundi tugire ikirori cyiza turamye imana duhimbaza imana cyane ko ryo ntego yabo kugira ngo nabantu tugize imana twabane n'abantu bakire mu mitima bakagarukira Kristo Yesu abantu bakihana nyine ubwami bw'imwijuru tukabutaha urumva rero abantu bose bakwitabira konseri murakoze ese ubundi mugenda yakuki umuntu umwicaza mu myanya y'imbere mane nanone urakoze abantu bani bari na karuswa gatango bagatanga kirekare bazicara imbere ubundi ikintu cyambere gikomeye cyane no kuzinduka ariko none iyo umbona zindutse ntibivuze ngo ricare imbere kuko korari cyangwa se nyiri gikorwa bafite abantu bari basetinze kwicaza mu myanya y'imbere hari abatera nkunga hari abafite ama invitation ihari imyanya tuye tureserva niyo wazindutse uri umuregira usanzwe urugero ngiye bishyuje yari wishyuje icyo gihe buri cyiciro amafaranga wishyuje byanze ukundi iyo hageze mbere wicara imbere muri icyo cyiciro ariko nimba wenda ari nk'izi z'ubuntu ahantu barezerve ko abantu bose bari bwicare waje mbere wicara imbere ubwo kuzinduka rero nibyo tumwicara imbere keretse ya myanya barezerve ya myanya y'aba VIP y'abatumirwa nyine cyangwa se abatera nkunga bakomeye niyo tukomeza kurezerva ariko nimba waje mu gihe waziye mbere rwose wicara imbere nta kibazo okay urakoze cyane ndabashimiye no kuri Imana wa mugisha amen twagiye twakiriye umwe mu baterankunga nanjye ko ngo bakomeye ariko ntago tubizi niba ari uyoboye abandi kuko ntago tuze kumaze ingano y'amafaranga yahaye isop cyangwa se cyayikoreye ariko n'umwe mu bantu ba sponsoring cyangwa se mu bafatanyabikorwa ba korali hisop muri kino gikorwa bari gutegura cyazema live concert muraho mumeze neza muraho mutangire mwibwira abantu bakurikiye ngo ndagoze amazina nitwa Regero Plaisir nkaba ndi umuyobozi w'abafatanyabikorwa ba korali hisop tukaba turi hano mu rwego rwo kugaragaza igikorwa turimo turategura cy'igitaramo kizaba ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda kitwa Zamari concert kizabera muri Dove Hotel ndashaka kutangire kuri kino kintu mwaba sponsorinze nk'abantu bakora iki musanzwe mukora iki cyangwa se company yanyu ikora ibijyanye n'iki by'umwihariko Kitchen Rwanda nayo navuga ni nk'abafatanyabikorwa bakora ari hisoko mfashe uze gusperinga cyangwa kuvuga mu nyuguti iryo jambo kugira ngo nabantu baza kuba interested bajye gushaka bari ibikorwa byanyu kuko namwe mwagiye kuri iposta ari cyo mushaka ko abantu bazamenya ibyo mukora ure nkuri speringa kujya batumva kici kajya ni cici cyangwa ni ici ubivuge mu nyuguti babimenye ibyari byo murakoze cyane kici ni ijambo ry'igisomali rivuga raise kuzamuka cyangwa guhaguruka niho kuvuga ngo haguruka Rwanda ariko biri muri context y'ubugeni cyangwa buri art bigendanye na made in Rwanda harimo ibintu byinshi cyane harimo imitako cyane cyane nk'iyo urebye kuri Instagram uhasanga ibintu bitandukanye bigendanye n'ibyo Kitchen Rwanda ibasha gukora harimo imitako imwe yitwa Made in Rwanda ariko kandi nanone iyo ugiye witegereza mu buryo buri deep cyangwa mu buryo bwisumbuye usanga harimo ikintu cy'inganzo cyane aho habaho guhindura ibintu by'ibinyarwanda tukabihuza n'ibintu bigezweho cyane cyane nk'amatara udashobora kubona ahandi aho ushobora kubona itara rikozwe mu buryo bwa kinyarwanda ariko ritari ushobora gushyirwaho muri salo mu buryo bwiza mwasura urubuga rwa Instagram Facebook rwa Kitchen Rwanda abantu bashaka kwandika Kitchen Rwanda mwandike K na I na C na I na Rwanda na Rwanda nibyo kubera iki gusponsoringa concern nk'iyi kubera iki gusponsoringa cyangwa se gutera inkunga hisop kwaya kubera iki kuza kuinvestinga mu bikorwa bya gospel mutari muri secular cyangwa se mu bindi bitaramo kubera iki kino mwagi sponsorize mu byukuri nkanje ndi umufatanyabikorwa by'umwihariko wa korali hisop nkaba mbarirwa muri hisop nk'umuntu ukorera Imana nta nubwo ngiyewe ku giti cyanjye mbara nk'umushoramari cyangwa nk'undi mufatanyabikorwa wo ku ruhande ahubwo ngiyewe hisop nyibara nko gukorera Imana ni imwe mu nzira nahisemo yo gukoreramo Imana hari igihe umuntu ahitamo kujya kuvuga ubutumwa undi agahitamo kujya muri korali aririmba ariko twebwe nka Kitchen Rwanda cyangwa nkanjye nk'umuyobozi wa Kitchen Rwanda nahisemo gufatanya ibikorwa na korali nk'umuterankunga uhoraho
ubwo bivuze ko nk'indi konseri cyangwa se nk'indi kurari yashaka gutegura konseri ikaza kuba approaching cyangwa se kubasaba ko mwayibera umuterankunga ubakura inzira ku mima yuko wowe uri kumwe na isoko nta bandi wa gukorera imana ntabwo bigira umupaka gukorera imana biragutse cyane okay hagize undi wa twaproachinga mu buryo umwe cyangwa ubundi dushobora kugira uburyo tuganira sino ngombwa ko tujya no kuri bana cyane cyane ku buryo nizera ko gukorera imana no buryo bukorwa mu buryo bw'umutima nicyo cyambere icyakabiri n'ubushake no kumenya icyo ukora kandi niyo nzira nahisemo yo gukorera imana nubwo ntaba ndi kuri bana igikorwa mba nakoze imbanze ko imana yakimenye kandi niyo nzira nahisemo gukorera imana reka tugushimire cyane kubwo umwanya mwiza abantu tubabwira ko bagana Kici Rwanda kuko numvise abantu bafite amatara ya made in Rwanda numva rimwe ba mbere nyumvanye kabisa nayengeza amatsiko ndaje ngeho ndebe nishimye ubwo ndahita nkora commande ubwo hani no gura ku itariki ya mbere z'ukwa 9 muri Dove Hotel samunani z'amanywa nibwi concert izabitangiye nicyo twari tugamije ko mumenya Kici Rwanda nk'umuterankunga ariko nanone mukamenya ko Kisop Choir ifite iyi concert ya Zama live concert ku itariki ya mbere z'ukwa 9 ejo wundi samunani muri Dove Hotel murakoze cyane umwanya wanyu murakoze cyane murakoze cyane ndi Frodoari nkorera media huzitwa Paradise ikibazo cya mbere mwaherukaga gukora igitaramo icyo nzi wenda keretse imindi niyo mwaragiye mu bikorera mu ibanga nimutubwire 2016 ese kuki nta kindi gitaramo mwigeze mutegura ngo mukimenyeshe itangazamakuru murumva ni imyaka hafi 8 mwari muhugiye mu biki icyo ni ikibazo cya mbere ikibazo kindi ndakibaza Bosco Nshuti mu byukuri muri iyi minsi urimo kwitabira ibitaramo byinshi cyane ariko ibyinshi nagiye nkurikirana ni by'abandi bahanzi wenda batari muri ADPR ese wenda ni igiki uratubwira umwihariko w'iyi kwaya yatumye wumva uri motive yo kuba mbese wakorana nacyo murakoze ari kure yaho ngaho ni 2017 tukiba mu gishanga nkuko Bobu yabivuze nibwo duheruka gukora igitaramo impamvu twakoze ikindi ku itariki ebyiri z'ukwa 4 2017 ariko ndumva twarakimenyesheje itangazamakuru gishobora kuba kitarageze kure ariko n'ubundi nubwo twaba tuduheruka icyo gihe niyo twaba twarabivuze imyaka 7 itambutse yari myinshi cyane ariko twagize imbogamizi z'uko nyine urwo rusengero twakoreshaga rwagiye mu manegeka turangije twimukira aho Norvège tuhahurira turimo turi amatorero abiri biratugora kugabana umwanya ariko ikindi kandi haje no kuzana na COVID nayo idukoma mu nkokora rero tubona hari ubundi buryo bworoshye twakora ivugabutumwa kandi bitaduhenze cyane kuko nanone murabizi ko igikorwa nk'iki ngiki gisaba ubushobozi butari bukeya twafashe umurongo wo gukoresha imbuga nkoranyambaga kugira ngo tubwire abantu ubutumwa bwiza kandi bunagere kure kuruta n'abo twahuriraga mu rusengero kandi vraiment byabyaye umusaruro tukurikije uko tubibona twahisemo umurongo rero wo gukora indirimbo tukajya dukoresha YouTube channel Instagram Spotify iyi platform zose zishoboka kugira ngo ubutumwa bugere kure rero ibyo nabyo hari ubushobozi byadutwaye bituma ikintu cyitwa ibitaramo biri live tutabikora turavuga ngo reka tube dusubitse tubanze dushyire imbaraga hano tugeze ubutumwa kure hanyuma twongera kwiyegeranya tukisuganya tuzajya no mu bitaramo niyo mpamvu tugarutse muri 2024 murakoze ku bantu bakunda umuziki bazi n'umuziki biragoye ko umuntu yitabira igitaramo cyo muri Dove ibitaramo nange ubwanjye nitabire benze nka bitatu byaho sound yari mbi vraiment gufata umuhanzi nka Bosco
w'umuhanga ukunzwe ukora ibintu byiza ukamujyana muri Dove n'ubu tunenga ko nimamvura nta bitaramo byinshi bihabera ari ikibazo cya sound abantu benshi bafiteye impungenge murabikoraho iki cyo ni kimwe Bosco abantu bagukunda bazi gukora umuziki mwiza iyo bumvise sound yapfuye basohoka bavuga ati Bosco nagenda uyu munsi yaduteje abadayimoni yatumye tutaramya neza wowe uzabikora hiki icyo ni kibazo kimwe ikindi cya kabiri sinzi niba ndi uri kureba ntaho nice cyanabaye mugufi nta muvuga butumwa ndi kubona aho ngaho uzabwiriza ijambo ntawe muzashyiramo ikindi ndakibaza ikambaze bonke njya mbona hari abakobwa n'abadamu beza muririmbana none nta numwe nabonye kuri pano mwabirukanye murakoze nitabira ibitaramo cyane ngo se ari korali yatumye mba motive cyane mu busanzwe njyewe nkunda gushyigikira kuko nanjye baranshyigikira iyo rero hari umuntu unyiyambaje akavuga uzaza unshyigikire agasanga mpari nta mpamvu yo kutamushyigikira usibye na isop n'abandi bose iyo banya approachinze nta muntu njya nsubizayo ya hanyuma kucyo uvuze nibyo koko muri Dove haba sound itari nziza nanjye narabibabajije ariko bambwira ko bari kubikoraho cyane ko atari yo ya mbere ibereyemo hari n'izindi zagiye ziberamo mu by'ukuri icyizere narakibahaye ndizera yuko bizagenda neza kandi ntago umuntu wakwanga kumushyigikira bitewe nuko yateguye ibintu ugenda nyine ku imbaraga ze zingana ya Imana ibahe umugisha ya murakoze cyane iki kibazo none ndakivuga nk'umutekinisiye kandi none w'umunyamuziki umusound engineer ya mu myaka yatambutse Dove yagiye igorana hari ikintu bita gupima amafrequence ya room abantu bagiye gukoreramo iyo technology mu Rwanda yari itaraza ikindi cya kabiri ubu ngubu iyo technology yo gupima amafrequence ya akantu kameze nk'aka microphone kagurwa kamera gupima frequence ya room none waba sound engineers bakoresheje mixer zabo ko ni mixer zi digital bakaregera kuri frequences zabo bakamenya umubare w'ibyuma bari gushyiramo ukuntu rangana rwose turabamara impungenge ndetse cyane sale yacu ya Dove ni sale nziza cyane kuko niyo sale yakira abantu benshi twabonye ku mafaranga make par rapport y'izindi sale zakira abantu benshi bageze ku 400 zo zirahenze cyane ariko sale ya Dove wenda baza tunenga ikindi ariko sound nyuma ya concert rwose tubahaye uburenganzira ko muzabivugaho sound izabiryoshye nta ba diamond aba diamond ni technology ya nta ba diamond bahari ya byo ni ibintu bisanzwe bizwi mu rakore ko ibyuma bipfuye babyitira ba diamond ariko abarimo n'ubujiji n'ubuswa bwo kutamenya kubikoresha rero turabamara impungenge kubera technology n'ibyuma bimaze gutera imbere hazaba ari ibyuma byiza kandi rwose nta zangira mubande muzumvamo nta n'ibyuma bipfuye muzumvamo bizaba bimeze neza guhera kwa gatanu tuzatangira ku instara igitaramo kizaba ari ku cyumweru ku itariki ya mbere guhera ku itariki ya 30 abatekinisiye bazaba bari muri Dove Hotel bari gukora installation ku buryo ku itariki ya mbere ibintu bizaba bimeze neza murakoze nta bashiki bacu bahari suko tuteye twababwiye hari abari bateganyijwe kuza hano muri press conference harimo uwo bita Clara harimo uwo bita Denise bagize imbogamizi zitunguranye Clara yarwaje umufamilie yari mu bitaro Denise kukaza akora bamworiyanse mu ntara kumugoroba rero ntabwo byari kutugora kwita tubona abandi niyo mpamvu bashiki bacu batabashije kuboneka murakoze muvuga butumwa ni senior pastor Isaï kubera inshingano nyinshi abafite biragoye ko yaboneka muri press conference kandi ariko suko atarabiza ahubwo kuri afishe impamvu atariho nuko yari ataraboneka nga twemerere kandi afishe zo twazikoze mbere ejo bundi ku cyumweru nibwo twongeye kubonana aradukonfirma ariko afishe zose zarangije gusohoka murakoze cyane ko bivuze nitwa Maneri Eric Maniraguha
ndi hano mu rwego rwo gufatanya na Hisop ni inshuti zacu kandi batugira ikizo cyo kugira ngo tubashe gukora muri konseri yawe. Hanyuma kampani yanjye cya kampani dufite ikora ibya event management. Kuri inshuro rero hano turagaragara cyane mu mwanya wa protocole, dukora protocole, dukora service, dukora ibintu byinshi cyane ama event ubyo atandukanye, ubukwe, ama private parties, ibintu byose bitandukanye tubasha kubafasha gutegura ibirori, kubitegura, tukaganira, tugakira ibintu ku murongo cyangwa se kuduha imwe mu mirimo imwe n'imwe mu byo mwateguye tukabafasha. Nubwo buryo turi hano rero hanyuma akora turi kumwe tuzayifasha muri ubwo buryo. Sinzi nimba wenda nk'uko nahoze nicaye hano muramba barakuba nicaye hanga nari nyine mu kazi n'ubundi nanze kujya kubikorera aho wari wambwiye, ariko kuba ndahangana nta kintu byabangamye turi hari rero nk'abaterankunga cyangwa se abafatanya ibikorwa b'iyi konseri kandi tuzakorana neza. Twize dutanga serivisi nziza, dufite abahungu bari smart, abakobwa bari smart, bambaye neza, bari courage cyane ku buryo rwose twize kuzabona protocole nziza. Icyo tubasaba ahubwo mudufashe ikintu cyo twatayimu rwose muzacyubahiriza. Hari igihe usanga turi kurwana n'abantu binjira bagire gute, ariko mutaye mwabarede, ariko nzi neza kuko twabiganiriye na kwaya babiteguye neza, tuzakora protocole nziza rwose. Murakoze cyane. Kampani yitwa Mark Event Agence iyo ya manager. Murakoze cyane. Dufite abaterankunga Kichirwanda, ariko ntabwo ari abaterankunga gusa, ubu ni n'abamambre. Bijouterie magnifique, c'est la même. Bijouterie magnifique, ya numwe mu baririmbyi bacu yabaye umuririmbyi, ni umuposte, ubwo tumwita umuposte kuko inshingano zaragutse, ntabwo akiri umuririmbyi ariko aracyari umukristu. Noneho na Kichi Rwanda nabo ni umwe mu baririmbyi, ariko Imana yaguriye business, bashyigikiye igikorwa cya Hisop. Mu yandi magambo, abaterankunga bose twakoresheje ni abakristu kandi bakora ibikorwa bya gikristu. Rero Kichi Rwanda sinzi niba namba umwanya akivugira kuko arahari. Murakoze cyane. Kichi Rwanda. Murakoze cyane, turabashimiye. Nkatwe Kichi Rwanda dukora interior design, tukagira n'imitako myiza cyane igezweho, ngira ngo nk'abantu bakoresha social media mwazareba kuri Instagram Kichi Rwanda mukareba ibikorwa byose dukora, ariko ni ibintu bigendanye n'ibintu by'imitako, n'ibikorwa byose, bikoresho byose bigezweho bikoze mu bugeni, ariko bifite navuga umwimerere w'ikinyarwanda, ariko noneho bikozwe mu bundi buryo abantu badasanzwe babona hanze ahangaha bwiza bundi bwisumbuye. Nicyo navuga kuri Kichi Rwanda. Ariko kandi nanone tukaba turi abamambure, noneho bakorara akaba aricyo cy'ingenzi cyane, aricyo kitubashishije kuba turi hano. Murakoze cyane. Kichi Rwanda. Yego. Ni na perezida wa Rwanda ibijyanye n'ira mitaka iriho uzayimanika muri sale hano muri Dove tubibone, mudusobanuye ko muzanamamaza mutavuze impeta gusa n'amashanete twayambara kuri uwo munsi. Murakoze cyane. Ntabwo bimubuza gukora business itagize ikibangamye. Na mu kazi dusanzwe dusavinga, ntabwo dusavinga ADEPR gusa, mu mirimo yanyu namwe mukora buri munsi, ntabwo itangazamakuru ukora urikorera ADEPR gusa, ukorera n'abandi batandukanye. Muyo na bijuterie magnifique nk'urugero, ntabwo akora amashenete muri ADEPR, ntabwo bambara amashenete, ariko bambara impeta, bakora ubukwe. Nkanjye rwose nihereyeho franchement parla, niwe wanyambitse impeta njye na madame, ndetse n'abandi barimbyi benshi bo muri kohari niwe watwambitse impeta, kandi rwose banatanga offre za makeya kandi ibintu biri original. Ahubwo turabashishikariza namwe ko mwazayisura bijuterie magnifique ko no gutera inkunga muri rimbyi wacu. Iyo bani zabiri mu rusengero muri konseri hano na mapulap bazashyira hanze y'umuryango, ntabwo bazaba arimo imbere. Murakoze cyane. Nishimiye kuba mpuye na Hisop, muri kuririmba ibintu byiza kabisa. Ndabashimira, ndapresia ubutumwa bwiza muririmba, ndapresia umate mukoresha nk'urubyiruko nk'abajene.
navuga yuko muri mu kiragano gishya kiri kuduha kiri kwerekana impinduka kandi courage byo bwo bigeze kuvuga for sure nanjye nakwemeranya namwe yuko ari igihe cyabaye twabaye mu bintu bitamenye ibyo ariko turi mu cyerekezo kiza so icyo ndashaka kubabaza rero ni ikijyanye n'umubano wanyu na ADPR Kiruhura ndetse na ADPR Karama nageze kumva muvuga yuko ngo muterana rimwe mu kwezi ku bantu nk'amwe b'abajene ndibaza se ubwo niba bakecuru bashobora kuba bajyaho bagaterana mwebwe bibananiza iki nk'abajene ku buryo muterana rimwe mu kwezi ikindi kintu indi minsi muteranira he ikindi kintu hari ibintu byigeze kuvuga yuko mwashatse gusezera ADPR Kiruhura aho iteranira hariya Norvège mukaba mwasaba ADPR yuko mwahinduka ministeri muze kukitubwira aho byahereye hari nibivuga ko mwaragerageje gushaka ko babimura ko yandi matora ari hano hafi muri uyu mugi mubitubwireho naho byeze murakoze cyane icyo cyo kubanza cyo gusezera ADPR cyo tugahinduka ministeri cyo ni ikinyoma ni rumaze n'abarumaze bagiye babivuga noneho icya kabiri nkuko mubizi urusengero rwa ADPR Kiruhura nta ruhari bararusenye ADPR Kiruhura rero isengera mu rusengero rwa ADPR Karama amubare w'amakorali abari menshi ku buryo yose atakemererwa kuririmba buri cyumweru hisop rero twebwe turirimba rimwe mu kwezi ariko turaba Kristo ba ADPR Kiruhura ikorera umurimo w'Imana kuri ADPR Karama nukuvuga ngo kubera na kumirandi magambo ni nk'amatorero abiri asengera mu rusengero rumwe bamwe bagakora bagenda bashiftinga kandi buri torero rifite amakorali arenze atatu mu byukuri biragoranye ko twa umwanya waboneka uhagije wo kugira ngo turirimbemo ntabwo ari ikibazo cy'uko twigumuye gusa nk'uko mubivuze hari igihe hisop yigeze gusaba ko bayimurira ku rusengero rwa bugufi kubera Kiruhura bari bamaze kwisenya kandi Norvège ari kure gusa byaje kwanga badusaba ko twajya ahubwo aho Norvège tukigomwa mu kanya kacu dufite tukajya duterana iyo rimwe mu kwezi kandi twarabyemeye niho tubarizwa murakoze ikintu cya mbere ni ukubashimira uyu mwanya mwatanze mu kuza kwifatanya natwe kugira ngo mwumve aho tugeze turimo turategura iyi Zamari concert konseri izaba ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda kandi icya kabiri tubasaba kugira ngo mudufashe gushishikariza abantu no kubasha gusakaza ubwo butumwa no kubatumira mwebwe mufite ijwi rinini cyane ribasha kugera kure ribasha kurangurura kure aho twebwe tutabasha kugera ariko kandi nanone twizeye ko hamwe n'ubufatanye no kubaba hafi no gukomeza gukorana bya hafi muzabidufashamo icyanyuma no gushimira abafatanyabikorwa bazafatanya na Korali Hisop mu guhimbaza Imana kuri urya munsi Bosco Nshuti Imana imuha umugisha akorera Imana nta gushidikanya twarabikunze cyane ndetse nk'uko mwabivuze uburyo icyo twagendeho tumutoranya ubutumwa bwe rwose mwese murabuzi ni ubutumwa buvuga Kristo ni ubutumwa buvuga ijuru ni ubutumwa bukangurira abantu kuva mu byaha New Melody nayo turayishimira nabona abafatanyabikorwa bacu nabo bazaba hari kuri uwo munsi abakunzi babo n'ubundi bazaze bitabiriye kandi tuboneyeho kubabwira bati umuntu wese ntazagira ikibazo ku rwego rwe azaba afite aho yicara kumwe umuntu ashobora gutekereza akavuga ati ibyo ari byo byose kuba kiragiterane cyangwa kiragitaramo hatazabaho kwishyuza nshobora ngewe kutazabona ahantu nicara wenda kuko impamvu izi n'izi bitewe n'uwundi we ariko hamwe no gufatanya n'abandi bafatanyabikorwa bazaba ari muri protokole nta muntu uwo ari we wese uzabura aho yicara mu byubahiro bye uwaje kare n'uzaza yakerewe wese azabona aho yicara ubwo rero turabashimiye kandi dukomeze tunabashishikarize no gusura n'urubuga rwacu rwa YouTube Hisop kwa ifite urubuga ari naho ibikorwa byacu by'indirimbo bikunda kugaragarira muri iki gihe cyane cyane yo tutakoze nk'igiterane tuba turi gusohora indirimbo kenshi na kenshi muzajya muzikurikirana nkuko dukomeza kubifatanya tukaba hamwe ubwo rero nkuko umuyobozi yabidusabye ndumva twasenga Imana tugashima Imana ariko Bosco Nshuti ari cyo ubwo
murakoze nange kuvuga akantu gatoya wenda ndanakomoza no kuri ibyo icya mbere no kubashimira ko mwaje kwitaba hisop dukomeza no kubasaba kugira ngo mu mbaraga zanyu nyinshi mufite rwose mutumira abantu hanyuma ikindi nkuko nabibabwiye imyiteguro igeze kure kandi nzanaririmba indirimbo nshyashya mutari mwumva ndifuza no kuzirecordinga ariyo mwarangiye kubivugaho ibyo bya YouTube channel kugira ngo indirimbo nshyashya rwose muzihangane ntimuzishyire ku ma YouTube channel muzashyireho izisanzwe nazo nzaziririmba hanyuma kandi na hisop ndibwira ko bazarecordinga indirimbo nshyashya zitandukanye urumva indirimbo nshyashya abantu baba bakeneye ko zongera zigakorwa neza noneho zigahabwa abantu izisanzwe rwose muzazishyireho ariko inshyashya muzareke tubanze tuzitunganye tuzisangize abantu benshi imana ibahe umugisha icyo ngicyo turongera twiyukibwe nka hisop yateguye igitaramo mu by'ukuri nubwo tuzarimba n'inshyashya ariko n'inshyashya tuzarimba zizaba zifitemo uburyo zahindutsemo ukuntu zisanzwe zizaba zisa nk'izahindutsemo ukuntu turabinginga tubibasabye nubwo muri abafatanyabikorwa kuri uwo munsi igikorwa cyo gufata amashusho muzakirikire abazaba bari gufata amashusho ya hisop na Bosco na New Melody murakoze cyane